Ah, salamu mwana Fabrice. Salamu mwana. Sema ni ukuri icyo kwanga kumaciro. Ikibazo se niko bagufata wumva ari agashyika k'ibishyimbo karimo cyangwa k'umuceri nk'abana ari kubibura. Nese man, kuba atari agafuka k'ibishyimbo cyangwa k'umuceri niyo mpamvu uri kumbwira nabi. Kuba mubwiye nabi gutwaye iki? Aha. Izo haza zijyana hirya. Vumbura ibyo uvumbura vuba kandi mutayivumbuye urako wowe. Nese man, havuyemo ayo ngayo nkakubwira icy'ingenzi. Sawa radiyo we. Vumbura. Wavuga wagira. Uramukumbwira ikintu kitarimo amafaranga. Ndagupfuna pfuna we. Umva. Reka nkubwire. Njyewe ushaka ahantu dukura amafaranga. Kuko mfite ubukene bukomeye. Niba nawe n'ubukene sha ntabwo ari ubutindi nkanjye. Umva nyine. Urabona chéri wanjye. Ah, ariko ubu si ubutindi ahubwo burenze ubwa butindi koko nabwo nabonye. Uratinda haye buryo ko wumva ushaka no kurya amafaranga muri chéri wawe. Ahubwo si ko ushaka ko tumurya amangahera. Mureka se gutomboka nka byeri nyine nakubwira. Urabona ndashaka gusohokana chéri wanjye kandi nta mafaranga mfite. Nanjye urabizi ko nayo mfite. Ubundi se chéri wawe ushaka gusohokana uzamuha amafaranga angahe? Ndashaka byibuze kumusohokana nko mu 30,000. 30,000? Iyi 30 wenda birengaho. Ariko si umurengwe, si umurengwe narumiwe. None se ahubwo reka tworoshye ibintu. Nta kuntu ayo mafaranga tumaze kuyabona, ibyo 30,000 wabigabanyamo kabiri, sibyo? Nkatwara 15 nawe ugatwara 15, ukansohokana mu cyimbo cya chéri wawe. Ariko noneho narumiwe. Ngiye nkagusohokana mu cyimbo cya chéri wanjye. Umva, ibyo no gushaka kurya amafaranga ngayanjye gusa. Ntayo nguhaye we. Ntayo maye nyine. Uriya masura uyafite? Ntaribi. Wowe genda nyine uzane ikayi n'ikaramu nkwereke ubwire udutupanga. Ndayifite se? Ariko se man, urakennye ku buryo ubura amafaranga yo kugura ikaramu? Oya, ntabwo nyine gutyo. Ndekennye ahubwo buryo ko natabona nayo ngura isabune yo kumesa ino myenda nambaye. Umva ibyo atari ubukene noneho ari ubutindi. Niwe wazangana no guseba. Aha, ngusebya nshaka iki? Ahubwo wowe nyine genda uyambare neza ubundi uze tugende. Uze nkwereka akantu dukora. Ah, ibyo ntacyo bintwaye we. Mfashe aka gatebe hano ntacyo. Aha, tugende. Ase man, uko ni kwambara neza? Nambaye neza nyine, uragira ngo nambare iki se? Ahubwo byibuze wambare nk'agakositimu cyangwa agashati k'ubwenge. Uwo ni umwangato sha. Mwambaye se ndakagira. Ha, sawa dupfe kugenda nkutize. Tugende nyine.